Yesu ashimwe cyane inshuti bavandimwe nongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Imana y'imbabazi Imana y'ubuntu Imana y'urukundo Imana idufitiye umugambi udasanzwe ndayishima mu izina rya Yesu kandi nongeye kuyiha icyubahiro kubinyemereye kongera kuza imbere y'ibikoresho kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ry'Imana Mana nkuru Mana ikomeye Mana y'urukundo, mana y'imbabazi, mana yuzi ubuntu, mana ikomeye, imana ihambaye, nje imbere y'ubwiza bwawe nsengera mwene data ukurikiye ubutumwa, nanjye saba umwuka wera kugira ngo anyuremo mbe igikoresho uri bukoreshe kugira ngo benshi bafashwe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwuka wera w'Imana ko ari ugiye kuganiriza ubwoko bwawe ngende igikoresho gusa watoranyije kubw'ubuntu bwawe ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze kandi nizeye amen bavandimwe tugiye kuganira ku ijambo rikomeye hano hari imvura nyinshi ni bo biragabanutse ariko murumva inkuba zirimo gukubita bisa nk'igabanutse ariko ndakeka ko murimo kumva isa nkaho igabanutse ariko mutega amatwi neza ndakeka ko mikro ziri butange amajwi neza tugiye kuganira ku kintu gikomeye ikintu twese tugomba gutekereza nk'abana b'Imana kandi ni ikintu cyadutse nkuko wabonye titre iravuga ngo ikimenyetso rwose simusiga ikindi kimenyetso simusiga kigaragaza ko aya matorero arimo gusubira i Vatican arimo gusubira muri kiliziya aho bakomotse iki ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso muri ukako nigeze kubaha ibimenyetso bitandukanye bigaragaza ko aya madini aya matorero tuvuga aya matorero menshi yabaye amadini sintinya no kubivuga ko hafi ya yose yabaye amadini kubera iki kubera ko arimo kwiyunga nibyo atagomba kwiyunga nabyo uki ni igihe leta ama leta y'isi n'amatorero barimo kwiyunga mu buryo budasanzwe kugira ngo basohoze ubuhanuzi ni nayo mpamvu ubona ko nta torero na rimwe rizaba ryemerewe gukora kuri iyi si ridafite icyemezo cya leta aho bikomoka he bikomoka muri iyo gahunda yose yo kuganisha mu cyerekezo kimwe cya rya dini rimwe tubibabwiye kenshi ntago ari byo byari binzanye muri aka kanya n'akantu kari kanyuzemo ibihugu byose byise biri mu rugamba rukomeye rwo gufata amatorero idini bo bararangije barabacakiye ariko amatorero yayandi twavugaga ngo y'umwuka yaba pantekote avuga mu ndimi ahanura atangwa ijambo ry'umwimerere guhera mu gitabo gitangiriro kugeza mu byahishuwe abo ngabo abo bavutse ubwa kabiri igitondo kimwe bakora amatorero atandukanye turi muri fazi ya nyuma y'itorero ry'Laodikia itorero ry'Laodikia mu byibuke neza cyane narababwiye ko Imana ni inshoboza nzabaganiriza nzongera kubaganiza ko nigeze kuvutanga ubutumwa ariko muri ubu butumwa buzakurikira nzibanda cyane ku itorero ry'Laodikia musobanukirwe neza uburyo ki itorero ryo ryavangiwe mu buryo bukomeye ikiba gisigaye wowe nanjye ni ukwiruka kuko aya matorero menshi cyane mubona yaba mu gihugu hano yaba mu karere yaba muri Afrika yaba mu migabane itandukanye y'isi ubu ngubu tayari amaze kugwa mu mutego wa bwa buyobozi bw'idini rimwe amaze kugwa mu mutego mu buryo bukomeye ni nayo mpamvu mubona ko ubutunzi bwatwaye amatorero kuruta iby'umwuka henshi ubutumwa buvugwa ubu ngubu ni ubw'imigisha gusa ntagarugihanisha abana b'Imana ntagarubohamagarira abantu gukizwa ni nayo mpamvu wowe ukurikiye ubutumwa uzacunguza aho uteranira urebe kuva kuwa mbere mugira ibiterane byinshi mugira amasemina menshi muva mu giterane kimwe mujya mu kindi uzacunguza urebe niba bajya bahamagara abakizwa usabirebe neza itorero rikamara umwaka ritarabatiza n'abantu batanu
itorero rikamara umwaka hatarakizwa n'abantu 20 ibyo byose mu byitegereze ndakeka ko mubizi ariko ni phase finale y'intuza y'itorero umugeni wa Kristo hano ku isi ni nayo mpamvu muri iyo phase finale hagomba kubonekamo igice kinini kizaba muri cya gice kilaodikia ari itorero rizaba bona ubutunzi gusa turatunze n'ibiki n'ibiki nta kindi bareba nyamara n'abatindi bo kubabarirwa mu buryo bukomeye cyane bavandimwe ni igihe cyo gukanguka mu buryo budasanzwe turabivuga amabuye akaba menshi turabivuga ibitutsi bikaba byinshi turabivuga urwango rukaba rwinshi kandi ruturuka mu bafarisayo n'abasadukayo murabizi neza ko na Yesu ndetse n'igihe cy'intumwa ntagari za leta zarwanyije Yesu rwose tujye dusoma bibiliya neza ntagari intumwa batotejwe n'abandi abafarisayo abo bafarisayo nibo babaga mu temple basenga muri izo ngoro zabo basengeramo hamagara imana amanywa nijoro ariko ari imana y'idini atari imana yagakiza Yesu aje baramurwanya mu buryo bukomeye intumwa zije barazirwanya mu buryo bukomeye natwe twese n'abandi bose bazazana ubutumwa bw'umwimerere buri mu ijambo ry'Imana aho bemera imbaraga z'umwuka wera ko arizo zihamanda umuvuga butumwa kujya kuvuga ntago umuvuga butumwa uyobowe n'umwuka w'Imana ahabwa manda yo kuvuga ubutumwa na za leta ibyo ntibibaho ariko itorero ry'Laodikia nuko riba rimeze kuko riba ryivanze ushakisi ukayisanga mu itorero asaka itorero ugasanga mu isi uko niko itorero ryo mu minsi imperuka rizaba bimeze ni nayo mpamvu wowe nanjye tugomba kubirebesha amaso asige tugakizwa n'amaguru kugira ngo none tugaruke ku mwimerere ku isoko y'ijambo ry'Imana aho niho hazava gukira kwa benshi aho niho umugeni wa Kristo itorero nyatorero ririmo gutegurirwa kuko amatorero menshi amaze kwinjira mu masezerano y'iyisi mu masezerano ya Satani mu masezerano afata afata amatorero yose n'amadini akayashyira hamwe hanyuma akayashyira munsi y'ubuyobozi bw'umuhanuzi w'ibinyoma umuhanuzi w'ibinyoma aragaragara nuko mutamureba nuko mutamubona ariko aragaragara amaso kuyanda amanywa na nijoro aragaragara nta nubwo ari ibintu bikiri byo guhisha aragaragara gusa hari imikwa mu buryo buri officiel mu gihe kiri imbere bizasobanuka aya yose ni amayobera abanziriza wa munsi mubi bavandimwe n'icyo gihe cyo gukanguka no gukanura mu buryo bukomeye cyane imvura iriyongereye ndizera ko muri bugerageze kumva Imana ibaho umugisha ni igihe cyo gukanguka mu buryo budasanzwe ni igihe cyo kuvuga ubutumwa mu buryo budasanzwe ni igihe cyo gushigikira ivuga butumwa mu buryo budasanzwe bavandimwe ni duhaguruke tujye kuvuga ubutumwa bw'Imana nitwa Patrick Manzi birashoboka ko ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa kuri channel ya Les Deux Ouvriers niba wifuza kuzajya ubana natwe urabona link aho ngaho ukande mu gusa urisanga uzabana natwe ndetse ubutumwa uzajya ubukurikira amanywa na nijoro bavandimwe turi kuri sije ikomeye ikimenyetso Simusiga ni ukuvuga ko umurambo mu itorero nk'ikindi kimenyetso kiyongereyeho ku bimenyetso nigeze kubaha harimo intebe z'ibyubahiro zisigaye ubona mu matorero yose y'umwuka habaho intebe z'abakristo hakabaho intebe z'aba boss z'aba apotre z'aba bishop z'aba pasiteri z'aba evangelist z'aba profete bawafite ibitebe biryoshye bitandukanye n'utundi dutebe tw'abakristo nyamara iza kuba ari torero ry'Imana muri wa Kristo ahubwo pasiteri niwe wari kwicara muri izo ntebe mbi umukristo akamwicaza mu ntebe z'icyubahiro nziza ziryoshye nirwo rugero Yesu yaduhaga ubwo yozaga intumwa ibirenge ariko ubu ngubu siko bimeze kuko ayo matorero n'ay'abantu niyo mpamvu muzajya mwumva ngo nsengera kwa kanaka sengera kwa kanaka itorero ryawe ni iryahe irihe hari n'abakristo benshi ntibaza amatorero yabo ahubwo baza amazina y'abashumba babo njyewe nduwo kwa kanaka njyewe nduwo kwa kanaka n'aba bapasiteri nabo bakakira ayo matorero bakavuga ye ngo itorero ryanjye abakristo banjye murumva neza ko bitakiri ibya Kristo byabaye iby'abantu ibyo by'abantu birimo kwiyunga na sisiteme z'isi kugira ngo umuhanuzi w'ibinyoma acakire abazemera gucakirwa abajyane mu maboko ya Satani nibuke ko hari antikri hari Satani
akaba antikristo, akaba n'umuhanuzi w'ibinyoma. Abo bose n'ababakurikiye bose bazajya mu itanura rya kumuriro. Bavandimwe, n'igihe cyo guhunga mu buryo budasanzwe. Ikimenyetso muri ibyo bimenyetso nabahaye intebe mbaha umwambaro, umwambaro imyambaro abantu bose basigaye bambara nk'uko ubibona kuri screen yawe, imyambaro yari yo muri rya dini. None uyu munsi aba bishop aba apotre gusengera umuntu bamuha ibyo bigofero, bamuha ibyo byenda, bamuha izo nkoni, byose ni ukuvuga ko ya mihango y'igipagani yari hakuryo ngiyo niyo barimo kugarura. Kubera iki? Kubera ko itorero plutôt amatorero, kuko itorero rya Kristo ntirizanyeganyega, ariko amatorero yiyitirira Kristo azanyeganyega byanze bikunze. Niyo mpamvu bavandimwe ibyo byose barimo kwigana kugira ngo basohoze icyo Sebuja arimo kubasaba. Wowe nanjye ni igihe cyo gukanura kugira ngo duhunge bigishoboka. Birashoboka ko ukurikiye ubutumwa ugifite itorero ubamo. Reba ibyo tuvuga, ujye ubireba mu nsengero zanyu, urebe twatubendera tujya tuvuga y'amatabaza arindwi, ibitereko by'amatabaza arindwi, twa dusanduka tw'isezerano, za nkoni zihora ku mapodiyumu y'amanuza y'amacaca amwe n'amwe. Ibyo byose ujye ubireba, nubibona mu itorero ryawe umenye ko iryo torero ririmo gukorera indi mana atari Imana Rurema. Ibyo byose ni ibimenyetso twabahaye, simbisubiyemo, n'akari kanyuzemo. Ariko uyu munsi hari ikindi kimenyetso gikomeye, gikomeye cyane, cyo kuzana umurambo mu rusengero. Bene data, nk'uko mubizi, iyo mihango yo kuzana imirambo mu rusengero yari ya ryadini, ryadini cyangwa ya madini muzi, ntabwo byari by'itorero ry'umwuka. Ni nayo mpamvu uyu munsi, kubera ko barimo kwiyunga, kubera ko barimo gusubira iyo bavuye, kuko batigeze bajya kuri Yesu, bavuye muri ariya matorero, baza bavuga ko barimo gushaka Yesu no gukorera Yesu, bagarukira mu nzira, bahura n'ibibashuka, biyunga nabyo, none ubu barimo gusubira aho baturutse. Ntibigaragara, ntabwo ari ibintu bikiri byo guhisha, bisigaye ari byo mu ndimi, kuvuga mu ndimi no kuvuga ijambo, ariko iby'umwimerere barimo gusubira iyo ngiyo. Ni ukuvuga ko uyu munsi umurokore atandukanye n'abariya, kubw'indirimbo wumva zitandukanye, injyana zitandukanye, no kubwiriza mu buryo butandukanye, no gusoma ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye, no kuvuga mu ndimi mu buryo hariya bitabaho. Ariko ibindi byose tayari bamaze kuba gutya, kandi nibibanziriza irimbukiro. Bene data, umurambo mu rusengero. Reka dusome ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana muri Luka, turi muri Luka ibice makumyabiri, Luka ibice makumyabiri ku murongo wa 38. Ngo nuko rero Imana si yabapfuye ahubwo ni yabazima, kuko bose kuri yo ari bazima. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ni Imana y'abazima, ntabwo ari Imana y'abapfuye. Ibi ni byo Yesu yari arimo kubwira abasadukayo ubwo yabasubizaga ku bijyanye n'umuzuko. Arimo kubabwiriza ku bijyanye n'umuzuko. Noneho bene data, murebe ibi bintu. Twebwe, reka nkubwire, imyaka namaze mu itorero sinigeze mbona bene ibyo bintu. Yigeze kubaho rimwe, nabwo badusobanurira impamvu, kuko uwari witabye Imana, kubera abantu benshi cyane baturutse mu mpande zitandukanye, baravuga bati nta handi dushobora kubakirira atari mu rusengero. Ariko nyuma yaho noneho ibyongeye kuba bitangiye kuza vuba, noneho no mu yandi matorero hirya no hino urabibona, mu yandi matorero aho ndimo kuvuga amatorero y'umwuka, simvuga amatorero y'umubiri. Reka tuganire nk'abavandimwe, Imana ni Imana y'abazima. Niyo mpamvu mu rusengero rw'Imana, Imana niba koko ari urusengero rw'Imana, niba koko ari urusengero rw'Imana, Imana iba yicaye muri urwo rusengero ari nzima, itegereje ko abazima baza kuyiramya no kuyihimbaza. Niba koko Imana iri muri urwo rusengero, ni urusengero rw'Imana nzima, itegereje abazima kuza kuyiramya no kuyihimbaza. Nta murambo uhimbaza Imana, nta mupfu uhimbaza Imana, twese turabizi, si byo? Kuko aba yageze ahacecekerwa, ategereje kuri wa munsi runaka. None iyi mihango yazanywe n'ariya madini, cyane cyane Kiliziya Gatulika, bashingiye no ku gitabo cyabo cya Makabe, kuko niyo mpamvu bo bafite Bibiliya ifite ibitabo 77, aho kugira 66.
bavandimwe ibyo bitabo harimo igitabo kitwa Makabe icyo ngicyo gifavoriza iyo mihango yo gusengera yo gusenga kwemvoka le mort donc gusenga bapfuye kwambaza bapfuye voilà kwambaza bapfuye ko murabizi bajya bavuga ngo mutagatifu runaka nsengera kandi uwo mutagatifu yari pfiriye kera nta nubwo yari umutagatifu n'abantu bamushyizeho nta mutagatifu uba kuri yisi sibyo nta wabayeho nta uriho nta nuzabaho kuri yisi noneho igitondo kimwe ngo abatagatifu dusengere nta mutagatifu uzagusengera mu gihe wowe byakunaniye kwisengera ntibizabaho ubyibagirwe no mu bitekerezo byawe kuko izo ni inyigisho zigushyira mu ntege nke kugira ngo zikurimbure nta mupfu usengera umuzima nta ubaho ngo mba Maria mutagatifu mama nyina w'Imana udusabire Maria araruhutse nkuko Paulo aruhutse nkuko Petero aruhutse nkuko Yohana aruhutse nkuko Matayo aruhutse nkuko na uzaruhuka nange nkazaruhuka igitondo kimwe twese tukazukira kugororerwa gusa ni umubyeyi koko Yesu yanyuzemo kugira ngo yise icungurwe kubw'iyo mpamvu ndahamya ndashidikanya ko mu ijuru wenda hari ikintu kidasanzwe wenda simbizi simbihamya ko ntaho byanditse nuko mbitekereza ariko mu buryo busanzwe Maria ni umudamu wagiriwe feva ikomeye Imana imunyuramo n'ukuri ibindi bijyanye n'ingororano Imana ni ibizi ariko kumunyuraho ngo agusabire ukamunyuraho yarasinziri nta hantu na hamwe muri Bibiliya kuva nitangiriro kugera mu byahishuwe cyangwa se kuva muri Matayo mu isezerano rishya kugeza mu byahishuwe hagaragaza ngo Maria yazamutse mu ijuru hari umugaturika umwe naganiriye nawe rimwe mu mahanga mugira ni ushakira iyo mirongo nuyibona ngenda garuka muri Gatulika kuko niho nabaga kera yarayibuze ariko igitondo kimwe nawe arakizwa kuko ubuntu bw'Imana si umwe si babiri si batatu hari n'abandi twaganiriye baza kwikanga bati ntabwo ngubiba ndababwira ntaho byanditse none se babikuye ni nabantu babyiyandikiye ariko Bibiliya ntaho biri ndetse nta niherezo rya Maria rigaragara muri Bibiliya ibyo byose ni ibintu tugomba kugaruka ku isoko y'ijambo ry'Imana harimo n'ibingibi byo kujyana imirambo mu rusengero byaturutse he bene data kuki birimo kugaruka bene aka kageni mu nsengero nyinshi urusengero rwawe ndamya ndashidikanya ko bishoboka ko warabibonye mbere n'ibyabagaho mu myaka ibiri ishize itatu ine itanu ntibyabagaho ariko ubu noneho buri torero iyo umuntu apfuye bamunyuza mu rusengero ubundi Umurambo iyo umuntu amaze kwitaba Imana ababaye Umurambo bya bindi twavuzeho muri video yabanzirije iyingiye umwuka umubiri n'ubugingo bihita bitandukana umubiri ukajya mu butaka itangiriro 3:19 umubiri ugasubira mu butaka umwuka ugasubira ku Mana ubugingo bukajya ahantu sibyo ibyo twabivuzeho muri video yabanzirije iyingiye uze kuyireba none bene data ibyo bintu uko ari bitatu niko bimeze biratandukana umubiri uru butaka uru mukungu buzasubira mu mukungu iyo umuntu amaze gusinzira yabakijijwe yabadakijijwe igisabwa gukorwa ni ukumuvana kuri morgue bakajya mujyana mu rugo wenda epfo bakajya gushyingura ibyo kumujyana mu rusengero gukora amaseremoni n'ibiki iyo ni imihango turimo gukura hahandi abayizanye murabizi nibo bazanye iyo mihango yo kwemvoka le mort donc gusenga bapfuye kwambaza bapfuye iyo ni imihango tugomba kurekera abo ngabo kuko bazi impamvu yabyo ariko nta murokore n'umwe wenda mubidusobanurire wenda n'ubujiji simbizi kuba tutarimo kubisobanukirwa gutya birashoboka ko ari ubujiji ariko muvandimwe nta murokore n'umwe wari ukwiriye kujya azana Umurambo mu nzu y'Imana niba koko ari inzu y'Imana ibyo mbisubiyemo niba koko ari inzu y'Imana ari inzu y'Imana aho Imana yicaye Imana itegereje ko baza kuyiramya no kuyihimbaza abazima kuko ni Imana y'abazima si Imana y'abapfuye kuko iyo Imana ibona bose kimwe kuko iyo umuntu apfuye asinziriye akijijwe Imana imubonamo muzima muri bwa buzima bundi amaze kwiyambura umwamba umubiri ubora akambara umubiri utabora
icyo giye umuntu yambaye igihe tuzambara imibiri itabora abasinziriye bakaza bazuka bakambara imibiri itabora Imana izabibabona nkaho ari bazima ariko wa wundi w'ubutaka wapfuye akaryama aho ngaho ngo amubiri ubora wongo imbere y'Imana ntacyo uri cyo kuko n'ubutaka mubyumve neza kuko umunsi wizuka Imana nivuga abapfuye bibiri tugira ko bazazuka nibamara kuzuka bahindurwe nibamara guhindurwa bazambara umubiri mushya utabora udapfa haleluya udapfa utabora uniwo uzabana n'Imana none bene data ni kintu cyo gukanguka iyi video uyimpere pasteri yawe niwe arabonye imihango mu rusengero rwawe umenye ko ni ikimenyetso kindi Simusiga kigaragaza ko amatorero menshi arimo gusubira i Vatikani ubyumve neza kuko ni imihango biriya ni ibintu byo kwitondera ni imihango ababishyizeho ibari imihango d'invoquer les morts yo kwambaza abapfuye imyuka y'abapfuye ni imihango ni kuzimu niyo mpamvu nk'umukristo ugomba kuzibukira bene iyo mihango kuko ni ikuzimu bavandimwe mfite byinshi navuga ariko impamvu kuki iriya bibiliya ya nani niba ari tobo iriya bibiliya bakoresha muri Gatulika ibitabo 77 nukubera iki harimo ibitemewe bo bagumijemo harimo n'icyamakabe icyo cyamakabe kirimo ibintu bifavoriza iyo mihango yo kwambaza abapfuye iyo mihango yo gusengera abapfuye ibyo byose biri muri icyo gitabo niyo mpamvu bakigumijemo ariko mu buryo bufatika bibiliya igizwe n'ibitabo 66 bene data mfite byinshi nababwira umutima wanjye ndumva sinzi ukuntu nababwira kugira ngo mubashe gusobanukirwa ibi bintu mubisobanukirwe neza ndagutumye ndonye kugutuma muvandimwe ugende ubaze umushumba ubaze apotro ubaze bishop uti kubera iki ibi bisigaye bikoreka ubu ngubu kuki bitabagaho insengero z'abarokore zimaze imyaka myinshi ariko kuki bitabagaho kuki birimo kuza ubu ngubu murebe namwe mwese nabiriya byimiriya myenda n'ibiki byose ziriya ngofero ziriya nkuni ntibyabagaho ni ibintu birimo kuza mu nzaduka ariko byose muri rwa rwego rumwe gusa go kuzashikiriza aya matorero yose ashikirizwe maraya hanyuma maraya ahekwe n'inyamaswa maraya ihetswe n'inyamaswa mu byayisho bavuga iyo maraya ni itorero ryataye inshingano ryavuye kuma ni torero ryavuye ku mana itorero pirata apa ni torero ry'umwuka wera ni rya rindi kibiri bizaba rigizwe n'amatorero menshi yose ave mu byasezeranyijwe bajye mu mihango yo gusenga no kuramya satani ku mugaragaro ayo ngayo yose imbere y'Imana yitwa maraya maraya twarabivuzeho ni mu gihe wavuye mu isezerano waretse umukwe ukareka umutware wawe ukajya mu bandi icyo gihe ububaye maraya ni itorero rya tati igihango ryagiranye na Kristo iyo rigiye muri ibyo bintu iyo ritati igihango ryitwa maraya niyo mpamvu aya madini na matorero yose mubona misiyoni imwe gusa ni ugusubira kwa maraya hanyuma iyo maraya igahekwa n'inyamaswa iyo nyamaswa aribwo bwami aribwo butegetsi buzaba buyoboye isi buhetse iyo maraya no kuvuga ko muri icyo gihe ni kigaragaza 100% uburyo ki ubufatanye bwa za leta buzaba bumeze hamwe niye buzaba bwiyunze n'amadini n'amatorero amadini n'amatorero na za leta bazaba bashyize hamwe bombi bashikirize babishikirize mu maboko ya satani hunga bigishotse muvandimwe kanura kuko nicyo hamagariwe wowe utarakizwa iki ni igihe cyo gukizwa niba wumva ukeneye gukizwa kwa kira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ca bugufu uvuga uti mwami Yesu ndi imbere y'ubwiza bwawe nemeye ko ndi umunyabyaha kuva uyu munsi ndi hani umbabarire ibyaha byanjye byose ibyo nibuka nibyo ntibuka unyandike mu gitabo cy'ubugingo kuva uyu munsi mba umwana wawe umbere data
nuza gutwara abawe ntuzansike umindure nanjye mbicyuma cya uzakoresha kugira ngo nzane benshi kugwa gukiranuka ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amen Yesu agu umugisha urakijijwe utwandikire kuri iyo nimero cyangwa se ukandi muri iyo link urisanga muri beneso ubundi tukuyobora uburyo ki ushobora gukora gukura mu mwuka haleluya namwe mwese bavandimwe turabakunda mu izina rya Yesu amahoro y'Imana n'ubuntu bubonerwa muri Kristo Yesu bikomeze bibane na buri umwe wese umwuka w'Imana aganze muri mwe mu izina rya Yesu amen bye bye ndabakunda Ndaje vuba, nyoro mugeni.